Yo ubwo niyo twavuga ngo umuco waratabaye afandi kabera mukanya ndashaka guza gufungura urubuga byose bafite byinshi bifuza kubabaza ubuno no dufite igihugu ndagira ngo usubize amaso inyuma urubyiruko urwanya icyo gihe ubushake indangagaciro n'urukundo mwari mufitiye igihugu mutazi cyane cyane mwumva mushaka kujyamo ibyo nabazaga afande Vincent yiteba amata n'ubuci mutari munabize ko binarimo by the way mwumva aragira ko mutazi ko muzabisangayo ubu dufite igihugu urubyiruko rwanyu rw'icyo gihe n'urubyiruko rw'uyu munsi mubona gapirimo ahanini ishingiye kuki mu bijyanye no gukunda igihugu urakoze cyane gapi hari mu bijyanye no gukunda igihugu nibaza ko icya mbere no kuba umuntu yitegereje ubona urubyiruko rw'iki gihe bihutira gushaka ibyo hanze kwihutira gushaka ibyo hanze munakumva yakwisanisha nuko abirabura b'abanyamerika babayeho ndatanga urugero rufatika yego kandi I'm serious about this sure. Birambabaza kubona umusore ukiri mutoya yambara akagenda ikibuno kiri hanze pocket ibyo ntibiba mu muco w'u Rwanda ntago birimo rwose so uyitutekereza kuko ukugaragara bigaragaza uko uteye imbere ariko afanda aramutse akubwiye ngo n'iterambere rigeze ndashaka kubijyana kubikubwira uriya iterambere aho rigeze ni byiza ku iterambere uri mbese uri ugendana naryo ariko ugakuramo ibifite umumaro bifitiye n'umumaro igihugu kuko agahugu n'umuco wako icyo ni ikintu gikomeye cyane fata iby'ingenzi ubikureho gye nagize kuba mu gihugu cyiza niba ari umuntu uryohewe kuba mu Rwanda no kwita umunyarwanda ntekereza ashobora kuba hari uwa mbere ariko niba ari babiri ndi uwa kabiri nuko nagize amahirwe yo kwiga mu gihugu muri kaminuza y'u Rwanda leta indihira buruse ntacyo ndishe mpurirayo n'undi uvuye hepfo we hepfo Kinyamakara duhurira ku ishuri bamwe ubona n'inkweto ari ubwa mbere zambaye igihugu kiduha amahirwe angana nanjye warwaniye igihugu noneho byagenda numa examen rimwe na nimwe akagutsinda ngire n'amahirwe yo kujya kwiga n'i Burayi ariko ndi Burayi ndibuka nahuye n'abantu babiri umwe yari umwarimu wanjye arambwira ati se Simon urasubira mu Rwanda nako yarambwiye ngo urasubira muri Afrika ndavuga niye ko ndasubira muri Afrika ukubira iki se ubona bimutangaje ko ngaruka muri Afrika ndamubwira ni jyewe ubumenyi mfite nubwo kugira ngo bugire umumaro igihugu ubwo nari ahantu hari karica hari imico itandukanye aho bambara kwa kundi nakubwiye ndetse kubona ubusa bw'umuntu n'ibisanzwe so njyo nashaka kuvuga iryo tangindukanyizo ry'iki gihe hari iterambere ariko iterambere rikenewe ko urubyiruko inshuti zanjye bashiki banjye barumuna banjye tukwiriye kubyaza iterambere igifitiye umumaro igihugu nk'abanyarwanda twebwe muri icyo gihe 1994 nkiri mutoya ariko nubwo tutari dufite byinshi ariko twari twibitseho urukundo rukunda igihugu twari twibitseho kwihesha agaciro twari twibitseho kwitanga kwitanga nshaka kuvuga ni ukwatumye dusiga amashuri twemera kwitanga kugira ngo twitangire igihugu kandi icyo gihe ibintu byinshi ntibyari bihari amashuri abantu bamwe twari twayakishije kubera gukunda igihugu uyu munsi wenda navuga ngo tufite amahirwe kuko opportunities amahirwe yariyongereye amahirwe yariyongereye kutiga mu Rwanda n'ubushake kuko mu Rwanda uyu munsi muri primaire abana bigira ubuntu niba ubonye amanota yawe afandi yabivuzeho ufite uburenganzira bwo kubona buruse muri kaminuza ukiga amahirwe mufite urubyiruko uyu munsi ntabwo ari byo twebwe twari dufite kuko twageze mu gihugu kifite ubusa nta kintu kirimo bagerageza gusaka ubushobozi kugira ngo dusubire mu ishuri twige so izo ndangagaciro zo gukunda igihugu kwitanga ukaba washaka ikintu gurana cy'agaciro cyangwa kura mu nzira zawe kugira ngo ubashe kugwesha kwitangira igihugu turabinginze rwose muzi ko mbese icyo gihe twari abana none uyu munsi tugenda dukora iki dukura
tukwiriye no kwigisha n'abana bacu abo tubyara nanezerewe cyane mva mu rugo umuhungu wanjye nyiranga arabizi ibyo tuganirire wanjye yego arambwira ati dad I love my country wow ibyo uwo mwana ntashobora kubigira muri we ntabigizemo uruhare so urubyiruko uyu munsi dufite inshingano dufite umukoro ukomeye cyane uwo murage wo gukunda igihugu kwigisha bagenzi bacu kwihesha agaciro kwigisha kubyigisha abana tuzabyara kuko ubuze igihugu ubuze ubuzima aho wagira hose uzahaba ariko uzabura ikintu gikomeye udashobora kugura mu isoko dushobora gukura hano hariho hose bazakugaburira nibyo uzarya neza ariko uzabubuze icyo bita igihugu gakondo nicyo navuga ko aricyo kintu urubyiruko dukwiriye bakwiriye gushigikira ndetse bagasiga afandi Vincent mbere ko mfungura urubuga ari umurage afandi kabera garutseho ndagira ngo udusanishirize cyangwa se ubone utubwire cyo runo rubyiruko rubura ku murage w'inkotanyi mukongera kubaka u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ari cyo mwari mugamije cyo mwari mutumbere mujya guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi no gusubiza abanyarwanda mu gihugu cyabo kandi bakabamo batekanye bose guha icyerekezo cy'ino gihugu mubona uru rubyiruko babirimo nk'uko mwabiharaniye cyangwa murabona haraho bari mu kugenda batakaza amahame mwari mufite mujya guhora igihugu ntabwo navuga ngo barimo neza si bose kandi nabo ntago nabarenganya baravangirwa baravangirwa n'iterambere riri hirya no hino baravangirwa na social media baravangirwa n'isuku irimo kwihuta urimo kugenda barakurikirana ibintu byinshi birageraho bikabacanganyikisha ariko si bose harabubona koko bari mu murongo nabandi nabatana buriya umuntu yabagarura kuko ntago navuga ngo ni benshi ariko barahari yibona dufite abana bicwa n'ibimogi hanze ahangaha bana bamwe inzoga ukumva babajyanye wawa n'agahinda ariya n'amaboko y'igihugu ariko harimo n'abana bazima bumva ubona ubwira ukabereka icyerekezo cy'igihugu ukabona barashaka bafite n'inyota yo kumenya uwo mwana ushaka kumenya rero ni mwiza turamufite ariko ndagira ngo mbisabire nk'ibyo ndugu Simon yavugaga bana bacu nimureke kurangazwa n'ibyo hanze ntago ari ibyacu biriya bintu iterambere koko rirahari nimurikurikire nimukureme nimushunguri mukureme kibafite akamaro aho dutandukanira nabo rero twebwe nta bindi byaturangazaga nyakuba perezida wa Repubulika yadutoje umuco wo gukunda igihugu pe nakubeshye ukumva nta n'ikindi cyakurangaza cyo ni cyambere ukagikunda ukumva kuko yiba se ushobora kukitangira ugatanga n'ubuzima bwawe ugapfa hari benshi bamugaye hari benshi bagenda na ubumuga mu mubiri wabo bafitemo ibyuma birimo bafitemo amasasu bigendera ariko nyakubahwa perezida wa Repubulika ejo bundi yarabivuze rubyiruko mufite umukoro mufite akazi gakomeye tugiye kubasigira kandi ako kazi karasaba imbaraga mwirinde kurangara kuko iki gihugu uburyo cyabonetsemo niyo yavuga ati amateka yacu yandikishije amaraso burya nicyo bivuga ni ba bantu bitanze bamwe bapfuye ni ba bandi bakomeretse buriya bariya hari igihango bahaye iki gihugu rero aho dutandukanira namwe mu gakeya sinabarenganya basanze ibintu bihari rego wambaye ikirezi ntago amenya ko kera basanze amashuri ahari basanze buruse ziboneka abana barajya kwiga bagenda mu modoka bambaye inkweto yewe nambaye inkweto niga muri secondaire singe kubabeshya nambaraga inkweto zitwa rugabire murazizi zikoze mu mapine ubundi ubwo kandi nari umwana w'umukire data yarakomeye yaratunze inka nyinshi bari muri secondaire mu kanya njya mu mwaka wa mbere yabanguriye bwa pantufure ari bwa pantufure banguriye ndabwibuka burebure bwitwa forward kwanditseho kapa niyo nkweto ya mbere nambaye najyanye iyo ngiyo ndakambara nza no kuguzagura n'akandi nyuma ariko aba bana baraza bagasanga ndako wajyanye ku rugamba se oya ku rugamba aho nari maze kuzamukaho gatoya hari utundi dufaranga nari nabonye urumva nyine twamene rivale tumwe naraducikanye nyine ngenda ntarangije nguramo dukweto dukomeye ariko ikintu nababwira ntago nabarenganya koko ibyo babona birabashuka
twebwe ntabya turangazaga gukunda igihugu gukunda abanyarwanda abarengana bagomba kurenganurwa kandi natwe twari twaravugije uburenganzira bwanjye ngomba kububona iyo nibyo bari baradutora kandi iki gihugu kiri kuri wowe iyo ni imvugo yatubwiye muri 92 ati mujye mumenya yuko ari mwebwe fondasiyo y'iterambere ry'igihugu cyacu ubwo ni nyakubahwa perezida wa Repubulika fondasiyo yuvuga fondasiyo ntabwo bavuga inzu udafite fondasiyo buri kintu cyose cyubakirwa kuri fondasiyo iyo gifite fondasiyo ikomeye ni rw'u Rwanda murimo kubona nabo bana na magufwa y'abana b'u Rwanda ari hasi hano n'amaraso yamenetse muri iki gihugu rero bana bacu niba babwira ngo igihango dufitanye n'iki gihugu cyandikishije amaraso mujye mubyumva nk'ibintu bikomeye kandi atari ibintu byo gukenerwa noneho murangize mutekereze nibyo twaciyemo twe rero twabaga dufite intombero yo kuvuga ngo ni igihugu nta kindi inenda mfa bapfuye ni benshi ariko ntago biri bunce intege Mugisha arapfa kareba agasimbuka gakomeza hari indirimbo twajyaga turirimba ngo yatabaki tuponda kama misimari atubeze kurudi inyuma niyo nari indirimbo yacu twaririmbaga warangiza rikamya nk'isengesho ukajya ku rugamba wumva ufite morale nakayiba yarapfuye Red Fred yarapfuye General Jesse Ndinde niyo napfa kandi ukumva yuko ni nawo umuco twatojwe gukunda igihugu kwitanga kwihangana mu bihe bibi by'imvura by'izuba by'inzara nyinshi kare inzara nyinshi aho unywa amazi arimo amase y'imbogo uyabona arimo amaganga y'imbogo ukayanywa kubera yikunyota ubuzima burashaka aho urya inyonza ubundi ukarya ubusa ukararira ubusa iminsi ibiri itatu uranyumva so ibyo byose rero byatsabaga kwa gukunda igihugu kwa kwiyemeza ukishakamo n'ibisubizo ukishakamo n'ibisubizo ni n'umuco wacu rega abanyarwanda kunamba ukavuga uti ndanamba ariko icyo niyemeje ngomba kukigeraho ntabwo ari uko twari dufite byinshi bikomeye cyane inkotanyi se twari dufite iki umutima wo gukunda igihugu umutima wonyine kuko yiba urarwana n'umuntu leta ifite amamodoka ifite za brende ifite indege ifite ibiki wowe ukamuhagarara imbere na ka Kalashnikov ukamuhagarara imbere ukamuhangara bakakubwira turaguha amasasi atanu ariko turashaka kugaruka n'imbunda ifite magazine zingahe eshatu kandi bigakoreka kuko wajya kurasa umuntu ariko ari muri metero icumi paka iyo mbunda atari yagwa mukayitanguranwa ahubwo bamwe kubera umururumba wo kuyishaka mukayigonganiraho nyine mukayigonganiraho waramurasaga yajya kugwa ukayifata ikiri mu kirere ubwo urumva ubwo bwitange n'uwo murava no kudacika intege kudagamburuzwa kandi ari n'umuco dukomora kuba kurambere bacu abanyarwanda buriya turimo intwari kandi nabo abantu ureba aba ngaba aba ureba urabareba uti ariko ubu ni intwari aba ntabwo bazi yesi ibibazo dukoresha kamere kuno mukobwa amazina yawe uraza guhaguruka ugiye juru tubwira amazina yawe ndetse nawe uturutse murakoze nitwa Bazara Mahope nkaba naturutse muri IPRC Kigali nkaba niga ubutekinisiye mwavuze ku ndangagaciro zaranze inkotanyi igihe zazaga kubohora u Rwanda kandi mu bintu mwagaragaje nuko urubyiruko rwo muri iyi generation ndimo nande hari indangagaciro zimwe na zimwe zituranga ndetse zidakwiriye umunyarwanda ese ni inama yihe mwaduhereza nk'urubyiruko kugira ngo umurongo w'iterambere mwe mwarwanya urugamba rw'amasasu twe turi kurwana urugamba rw'iterambere kugira ngo tubashe kugera aho mutwifuriza kugera ndetse twubake u Rwanda rwiza twifuza murakoze afandi kabiri twahita tumusubizangira ngo dufate kimwe tugisubize kugira ngo dukoreshe neza iminota dusigaranye urakoze cyane ntekereza ko turi busubire mu byo twavuze urubyiruko rwa none ikintu cya mbere wenda umuntu yanavuga mu magambo makeya buriya umurage ni iki umurage ni ugukomeza sibyo ikintu cyatangiwe n'undi ukagisigasira kugira ngo ugire ku ntego yifuzaga we kugeraho nicyo bisobanuye gusigasira ibyo bintu ni gute nabivuga ni ukuvuga ngo niba uyu munsi abantu bafite uburyo iterambere ririmo kugenda ritwara urubyiruko ndetse mu byo bukomeye cyane abantu barajya mu biyobyabwenge abantu barakora ibintu bitandukanye bitari na byiza unatari busubiremo igihe cyose ugomba gutekereza nk'umuntu uri mu gihugu ukavuga uti iki gihugu
cyatanzwemo amaraso y'abanyarwanda igihugu cyavuye ahantu hameze gutya uyu munsi tukaba dufite iterambere turimo abantu bakaba bafite uburenganzira bumeze gutya niki twakora kugira ngo aho bakuru bacu bagarukirije aba ariho tuzakomereza kuko abantu batangiye imbere yacu abo twasanze ku rugamba bamwe bari bafite imyaka 30 ni indi irenga twebwe twaze tufite 10 ningahe ubugiye itariki 20 nzabandifite anniversaire y'imyaka 50 bivuze ngo nangi I'm phasing out so icyifuzo cyagombye kuba mu rubyiruko uyu munsi ni gute twasigarana ziriya ndangagaciro gukunda igihugu kwitangira igihugu gukomeza ibyo badata bakoze ibyo bakuru bacu bakoze kugira ngo tugire igihugu kikomeza kubaho kandi kitazagira ukivogera haba mu gihugu cyangwa se no hanze yacyo nibyo kamere ko